yes yes nongere kubifuriza sasa amahoro y'Imana aho muri hose bifuriza kugubwa neza kandi bifuriza kugubwa neza tubaha amakuru ndabizi neza kutasanga handi ahubwo usanga kuri Sango Style Updates hano kuri YouTube kandi ukomeza gukanda subscribe share ndetse utubwira nibyo wifuza ko twagushakira kandi tukakubwira ugura komeza wandike muri comment kuri subscribe sharing kandi liking reka mbifurize ikaze rero ahangaha kuri Sango Style Updates channel uyu munsi sasa rero nkuko mubibona nzanye umukobwa w'ikimero cyiza ugaragara mu ndirimbo ya Davis D uherutse kuvugwaho amakuru adashimishije mwagiye mwumva hatandukanye ariko n'umunsi reka nivugiye kuri uyu mukobwa bita Elvanita. Elvanita rero agaragara mu ndirimbo yitwa Pause ya Davis D. Indirimbo imaze igihe gitoya isohotse imaze kurebwa n'ibihumbi birenga icumi kugeza ubungubu. Iyi ndirimbo kandi murabizi neza ko imaze kurebwa n'abantu batandukanye ugenda uyikurikira no ku Isango Star ndetse ukanayumva no ku Isango Star 95.5. Ubwiza sasa bw'uyu mukobwa rero nibwo butumye ndi hano nongera kubabwira ngo ngiye kubereka amafoto uyu mukobwa agaragaramo urahita umenya neza neza. Sa wowe ntuje kure reka tubane nkwereke sasa. Yitwa Elvanita ku rubuga rwe rwa IG nako yitwa uraza kurusura ariko mbere yabyo reka manze nkwereke uyu mukobwa rero nkubwire n'uwari we nkubwire n'impamvu yakoranye na Davis D mbese waruyizi subscribe and share ubundi nkubwiramo ibintu bye. Ibi rero ni bimwe mu bintu umuntu wese ugiye kurambagiza umukobwa ari buze gushyira muri clip ye agenderaho kunezeza abazakurikira clip video ye hanyuma bazagende bamuha umusaruro cyane ko iyi ngiyi aba ari imbeho y'umuhanzi azajya ariraho umunsi ku wundi rero biba byiza guhitamo umuntu yizeye kabisa. So Davis D rero yaragiye aravuga ngo nta wundi muntu nkwiye kongera guhitamo nahitamo uwo bita Elvanita. Elvanita rero ni umukobwa kugira ngo tubone imyaka ye byatuguye byahatari ariko ni umukobwa w'ikimero cyiza ufollowinga n'abantu 12,000 nijana kuri IG agafollowinga abantu 65,538. Ikigaragara cyo azi kubyina ateye neza kandi afite uburanga ariko se ni muntu kireka nzi rero mbabwire uyu mukobwa Davis D yakoresheje uwo ari we kugira ngo tukomeze tubane ibintu byose rero umuhanzi Davis D amaze kubona kuri Elvanita bya bintu bitatu yavuze ngo byanze byakunda byanga byakunda uyu ni mukobwa ugomba gukoresha mu mashusho yanjye ya Pause. Birero yaramwegereye niko guhuza nawe zimwe mu mpamvu rero zashingiwe bakora indirimbo yitwa Pause yanatumye benshi barahira ko bavuga ngo nta muhanzi mu Rwanda ukora indirimbo ndetse n'amashusho wari wakora indirimbo uri kuri uru rwego. Mbese tubwire muri comment ubundi urabyemera ibyo ngibyo ugende uyirebe iyo ndirimbo Pause hanyuma uze utubwire nta muhanzi mu Rwanda urakora indirimbo nk'iyo ngiyo nawe ni kubyemera. So umukobwa rero Elvanita ni izina rye rizwi nk'uyu mukobwa w'ikimero wifashijwe mu mashusho ya y'indirimbo Pause ni umukobwa uturuka mu gihugu rero cya Espagne nk'uko umuhanzi Davis D yaje kubitangaza nyuma yo gusohora indirimbo mu kiganiro yagiranye n'inyarwanda.com. So ni indirimbo rero nkuko yagiranye n'iki n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye uyu mukobwa rero akomoka mu gihugu cya Espagne nkuko nari maze kubibabwira. Uyu mukobwa rero asanzwe yibera Dubai aho yahuriye n'umuhanzi n'umusani wacu Davis D usanzwe ukora umuziki hano mu Rwanda ubwo rero yari yanyarukiye yagiye gukora aya mashusho nkuko mubibona ahangane mu butayu na ahantu heza byatari bagiye gukorera aya mashusho uyu mukobwa mwiza byatari Elvanita no mubyinyi rero kabuhariwe asanzwe abikora kinyamwuga numwe muberekana imyenda abo basanzwe bita kwa modo agaragara mu birori bitandukanye ndetse akunda kugaragara no mu mashusho y'abahanzi bakomeye ku isi batandukanye. Akazi uyu mukobwa yari yatumwe yagakoze urebeye ku bitekerezo by'abantu bitandukanye ndetse uburyo yabyinyemo bigaragara ko ari umukobwa wari usanzwe ubizi ndetse yanabikoze ku buryo ari mu batumye ibi byose byerekana ko indirimbo iri ku rwego mpuzamahanga kubera uyu mukobwa yajemo agaragaza impano idasanzwe kandi kinyamwuga.
Kristo. Elvanita rero urebye ku rubuga rwe rwa Instagram akoresha, ndetse urebye ku rubuga rwa Instagram akoresha, ukomeje ukareba ubisanga koko ari umukobwa usanzwe abikora, akanabikora akanabipostinga, ngira ngo hari ama video agiye atandukanye agenda yerekana, ngira ngo muri kubona nk'iyi ngiyi arimo arabyinira hejuru ahantu utamenya. Umukobwa rero bigaragara ko asanzwe abikora. Mu byukuri rero umukobwa ashobora kuba aturuka mu gihugu cya Turukiya, ariko akaba hehe, akaba muri Dubai, nkuko nari nagiye mbibabwira. Amafoto rero atandukanye, mugende mwitegereza murebe uburanga bw'uyu mukobwa, ngira ngo murabona ko uburyo ateye n'uburyo amezemo ni ibintu bigaragaza neza ko ari umubyinnyi kabuhariwe kabisa. Ahangangira ngo murabona pose nk'iya Michael Jackson, ni bake abakobwa bakunda gukora ibi bintu. Murabona iyi ngiyi abantu bize Globasi nibo babizi cyane. Urabona ko rero ari umukobwa, usibye n'ibyo kandi bigaragara ko agenda atemberera ahantu henshi hatandukanye, yabigize umwuga, bituma rero atembera hirya hatandukanye. So rero niyo nkuru nari mafitiye, mukomeze mwugubwe neza, ariko nene mwibuke ko mugomba gukora subscribe mugasharinga kugira ngo YouTube channel yanyu ikomeze ibeho kandi bagizeho amakuru y'ibyamamare agiye atandukanye. So rero reka mbifuriza amahoro y'Imana, mbabwire ngo njyewe ndakomeza amategurire utuntu dutandukanye twiza. I'm sure ko inkuru nk'izi ngizi nta handi hantu wazikura, ndabizi neza ko muba mudukurikiye kandi aho muri hose. So mukanya rero ndaza kubabwira noneho igisobanuro cya grumet. Mbese uriya mukufi mubona abakobwa bakunda kwambara ku maguru, nibyo koko bose babigurisha? Nimujye kure rero, ndaza kuza mbasobanurira mumenye agaciro kabyo, amateka yabyo, ndetse mumenye naho byagiye bitubuka bikomoka, kugira ngo ubutaha unimubona mukobwa ubyambaye muzanye mutungu. Ese waruzi ko n'umundi n'abagabo barwambara? Ibyo byose ni mukanya makuru nibuze kugenda mbagezaho. Reka rero mbifuriza amahoro y'Imana, babwire ngo mugira amahoro y'Imana. Shalom shalom, iyi ni Sango Star Updates, turakomeza tugende tubaha amakuru atandukanye. Peace out.